No mukino wagenze neza birumvikana iyo watsinze umukino wagenze neza navuga ariko usibye nibyo ngira ngo na felicita ama equipe yombi yaba police ko twitwaye mu mukino ariko none nga felicita na ape uburyo yitwaye mu mukino ngira ngo ari umukino uryoheje ijisho kureba ishaka ryinshi tudasanzwe buri wese yifuza mu byukuri gutsinda ngira ngo rero birangiye dutsinze twatangiye match nziza game plan yacu ari nziza twari tuzi apel ko harabashinyi bora birumvikana mu cyane cyane mu bwugarizi ariko nano tuzi nanone ni imbaraga zayo aho ziri hagati ku mpande se ngira ngo rero twakoze analyse nziza kuri adversaire ngira ngo rero byatufashije gutsinda match uyu munsi ngira ngo nago najya muri detail za buri kantu ariko muri rusange performance yari nziza abashinyi bitwaye neza ndetse twishimiye n'umusaruro tubonye nyuma y'inota 90. Coach Migi utaherukaga mu kibuga yaje ndetse akoze performance nziza umuntu wese yavuga ko ari performance ya Migi dusanzwe tuzi. Kuba atahirukaga mu kibuga ukamuzana kuri match nk'iyiri kurusho wamushakagamo iki n'iki yaguhaye? Ya new experience birumvikana ko tuba dukeneye rimwe na rimwe ama match manini akinwa n'abakinnyi beza. Dufite abakinnyi beza ba Hesbon ba Passi ariko ngira ngo twagerageje kureba ukuntu apel ikina Migi birumvikana nk'umuntu wayibereye kapiteni igihe kirekire ngira ngo yari afite fresh air physique ariko wenda navuga ko wenda atanaje nka first option kubera ko option ya mbere yari Hesbon ariko ntabwo yari ameze neza yaraye agize grip ikomeye turamuza natwe tuzi ko ari butangire ariko akoze na warm up yumva afite umuriro mwinshi biba ngombwa rero ko twari twabiteguye n'ubundi twari tubizi ko arwaye twari twavuze ko niba atameze neza nta mpamvu yo guforsa ngira ngo rero Migi icyo kimwe n'abandi nabashimira ngira ngo bakoze akazi kabo neza ni inshingano zabo gukina neza no kwitwara neza kandi ngira ngo byo twabasabye byose babikoze neza muri aba felicita cyane coach imyaka irenga hafi 10 imyaka hafi 10 ikipe ya police tabona amazi ka tukipe ikipe ya APR ni iki waganirije abakinnyi bawe kugira ngo uyu munsi baguhe nonsense ya ngira ngo twatangiye na bishampiyona mwese murabizi so ngira ngo second half ya shampiyona niho twagerageje byibuze gusa nkaho dukangutse duhagurutse ngira ngo musaruro dufite uyu munsi ufite aho uva hari byinshi twakosoye hari izindi mbaraga twongeyemo ngira ngo rero gutsinda APR yego bishobora kumotiva abakinnyi kuko ngira ngo urabizi ko harimo abakinnyi benshi muri polisi baciye muri APR ikina none buryo umukinnyi wese yifuza gukina no gutsinda match nini ngira ngo rero na match ubwayo yaba motivé adversaire ubwayo yabahaye motivation kuko umuntu wese yifuza gutsinda ekipe ikomeye so ngira ngo nibyo byaba pushinze cyane kandi nta message dasanzwe twatanze gusa nuko twavuze ko igihe kibaye kinini koko kubera ko amateka arabigaragaza so nanone cyari igihe cyo kugira ngo wenda bahagarike cyangwa se amateka akomeze kuba mabi kurushaho. Coach wenda uvuze ku kijyanye no kuri uyu mukino ko hari abahuraga n'ikipe bahozemo ariko uyu mwaka watsinze AS Kigali utsinda Rayon Sport utsinze na APR umuntu yava ko ari mashami n'abasore wenda baza agaciro k'imikino ikomeye cyangwa hari n'abakinnyi ubwabo wenda icyo babiyumvishamo uburyo binagufasha mu korohera gutegura imikino ikomeye ubundi imikino ikomeye umutoza wese iramworohera kuko abakinnyi baba bari motive buri wese abashaka kugaragara kuri match nini ngira ngo rero uzasanga kenshi match zitugora ari match ntoya kuko bisaba ko motiva abakinnyi cyane bumvisha ibirenze byo ugomba kubumvisha ariko match nk'izi ngizi nini ngira ngo ubwabo ntago bisaba kubaha amabwiriza menshi buri wese aba yumva ko iyo match niyo agomba kugaragaraho kuko birumvikana match nziza zikinwa n'abakinnyi beza so ngira ngo angira nabo bagaragaje ko ari abakinnyi beza umuntu yabashimira ariko nanone abasaba gukomerezaho ntabwo biba bihagije nibyo turatsinze ngira ngo tugomba kwishima yego ariko tukagira nanone gutekereza ko turacyafite urugendo muri championnat turacyafite igikombe cy'amahoro so ibyo byose wenda izi nsinzi zakatubereye ikiraro ariko nta message bidasanzwe duha abakinnyi no kugira ngo nabo mu by'ukuri bihesha agaciro bahesha agaciro kontra zabo ikirangantego bakinira kuko nta kazi bahemberwa.
Félicitations d'abord. Merci. Ko byagenze gusa nanone ikindi navuga ni niho kwa rubivuze igikombe cy'amahoro turacyagifite turacyafite championa ntabwo turahagara turacyashaka gukomeza kwigira imbere wenda nubwo bigaragara ko dushobora kudatwara igikombe cya championa ariko byibuze dukomeze twitware neza tugere classement nziza kuryo wenda tuzanaheraho kwitegura championa y'umwaka utaha ariko birumvikana no kureba byose tukabibalansinga igikombe cy'amahoro ndetse na championa tukakomeza no kubaha aba adversaire bacu kwako iyo twiraye nanone bitugendekera nabi utoza byagenze gute muri make dusobanura nk'umuntu wari kuko na mbere yuko yanga igitego we wabanjura hakana abasifuzi bari hano bavugaga iki ninde wacyanze no nabibonaga ndabonaga reaction zabo nabona hari abakinnyi banabyumvise bumvaga ba linesmen bavugana n'umusifuzi wa kane kuko nabikurikiranye neza Abdul yavuye kuri uru ruhande akora urugendo runini cyane kugira ngo agere hariya niho yafatiye icyemezo rero so ngira ngo ntabwo ndi buvuge byinshi gusa nyine byatubabaje ariko wenda icyangombwa niko turangije dutsinze nicyo cyangombwa iyo cyemerwa cyane ko ari byiza kurushaho ariko nanone kuba kitemewe tugatsinda nicyo cyangombwa